nabo bana umwe yitwa Iradukunda Jean Paul Haramutsimana Caritas n'umubyeyi tuye mu karere ka Nyabihu mu murenge wa Shyira mu mudugudu wa Kazirankara. Haramutsimana kuri mikoro za radio na televiziyo Flash avuga ko yatoraguye abana batatu maze akabarera kugeza bakuze, ariko yagerageje kubandikisha mu bitabo by'irangamimerere ubuyobozi bw'umurenge wa Shyira burabwangira. Yewe mfite abana batoye mbese baranakuze natoraguye, bamwe ni bato abandi ni bakuru natoraguye. Ubwo abana narabareze na ba nyina barabishe bagiye barabica banamaze kubarera kubera ko biga haja kubashakira ibyangombwa ngo babanyandikeho njyewe babe nk'abana banjye, ariko babone irangamuntu bakambwira ngo ninza n'ibipande byabo nkabasobanura ni njyewe nta gipande nabona. Murebe ukuntu mwabinkorera mubandike mubancireho ariko abana babone ibyangombwa bakanga ngo ubwo ngubwo nzabanze njye gutanga igarama njye kuburana, kandi nabuze n'ibyo mbagaburira kujya gutanga igarama bikambera ikibazo. Mu mboni za bamwe mu baturage baturanye n'uyu mubyeyi, yewe bamwe banagerageje kumuherekeza bajya kwandikisha aba bana ariko bakabangira, bagaragaza ko kutandikwa mu bitabo by'irangamimerere bituma aba bana babaho nk'abatariho. Noneho bagiye kubandikisha ku irangamimerere nyine kugira ngo bakore exit. Uyu mucecuru aramubwira ngo nagenda azane igipande kuna nje twari turi kumwe ku murenge baramwirukana ngo nabanze je kuzana igipande ngo bemeze ko bavutse ngo n'inkingo. Umucecuru aragaruka ava ati ntago nazi bana kuko bana ababyeyi babo bapfuye kera, bamwe abaturaguye bagikamba kamba abayobozi nibo batari kumwumva. Ubwo urumva ko abo bana ntabwo bazabona uburenganzira. Maje kubatoragura noneho abana barakura, aba bana barakura bamaje gukura agiye kubashakira ibyangombwa intuza babandi baramubwira nabanze azane ibipande ibikingirijeho. Eha kandi abo bana yarabatoraguye kera ntazi nabanyine. Nge nkabasaba ati rwose abaye bari banditse abo bana bakabona na birangamo. Ku ruhande rw'umunyamabanga nshingwabikorwa w'umurenge wa Shyira ari nawe ubarizwamo uyu mubyeyi, umunyamabanga nshingwabikorwa w'uyu murenge yabwiye ibitangazamakuru byacu ko iki kibazo aribwo yacyumva, gusa ngo agiye gushaka uko yasura uyu mubyeyi ngo kuko nubwo atazi igihe aba bana yatoraguye bavukiye bitababuza kwandikwa mu bitabo by'irangamimerere. Nanjye nigeze mugeraho umudugudu nsanzwe nawusura, ariko numva ko afite abana rera, ariko ntabwo yigeze kungeza ku kibazo ko afite abana kumuno kukubarira ko batanditswe mu irangamimerere. Ariko kugira ngo wandike mu irangamimerere unashakira icyemezo cyo kwa muganga ko bavutse cyangwa se icyo wakingirijweho, ariko nibyo bitanabonetse hari abaturage batanga n'ubuhamya. Ntabwo ngiye ikibazo kingejeho yaza rwose ndaza kumufasha ndi kukarere mu nama ningira ku murenge kuki urakoze no kukimbwira. Ingaruka zo kuba aba bana batanditswe mu bitabo by'irangamimerere, icya mbere ni uko igihugu kiba kitabazi, bityo no mu igenamigambi rigenerwa abaturage aba bakaba batarimo. Muri aba bana batatu uyu mubyeyi yatoraguye, kugeza ubu babiri muri bo ntibemerewe no gufotorwa kugira ngo bahabwe indangamuntu kuko batanditse mu bitabo by'irangamimerere. Ikintu nsaba ni uko ubuyobozi bwamfasha bakabona ibyangombwa bakabona irangamuntu. Umuhoza Honore, Flash TV, mu karere ka Nyabihu mu burengerazuba bw'u Rwanda.